uburazo burambaye inyoni zirabyibushe kandi uwabikuburabyo akagaburira n'inyoni dore nawe arakwibutse uburazo burambaye inyoni zirabyibushe kandi uwabikuburabyo akagaburira n'inyoni dore nawe arakwibutse we Tu zaurera mona vera
Haja kiri kairo te kuri mindiri mbivuga ngo si mimi minasema ni baba anasema si mimi minasema we ai ni baba anasema si jewe ubivuze we ni mana si mimi minasema ni baba anasema si mimi minasema ni baba we ni baba anasema ase mu ishamba akamenya uko zibaho ngo n'abana b'abantu n'abakabarengera haleluya ayi uburabyo burambaye inyoni zirabyibushe kandi uwambika uburabyo akagaburira n'inyoni dore nawe arakwibutse uburabyo burambaye inyoni zirabyibushe kandi uwambika akagaburira n'inyoni dore nawe arakwibutse we uburabyo burambaye inyoni zirabyibushe kandi uwambika uburabyo akagaburira n'inyoni dore nawe arakwibutse tege ntabwo yigeze kureka nuko isaha itaragera uretse no kukureka itangira gute mana
yukuri komeza kunyobora uranchiche muzira yo gukori byusha mami kubaho na gufite bine Ayi mana dondo rubenye ijo ngora dose werekane uko nikose nifatu konari werekane uko nikose Kandunchure inkabazi vemo umidure icuma chawe uhorumoresha umidure umidure icuma chawe Mazengwiku bitivere bishuriwe rwose yukwimana ari rugundo rutagira ingano yukwimana ari rugundo rutagira Mani wa mugisha cyane mwakoze kudukurikirana mukomeze kugubwa neza kuri Hembora TV Amen Bagaze kumanga we Vugi baraga zawe Ayi nabutayu udakuramo Umunu we Nungo we Nungo bitameze neza None nejo bikagenda Nabwo babwibihe Humura humura Yesu ari ku ngoma we Tameze neza none nejo bikagenda Nabwo babwibihe Humura humura Yesu ari ku ngoma we Nubwo bitameze neza we none nejo bikagenda Nabwo babwibihe Humura we humura Yesu ari ku ngoma we Nubwo bitameze neza none Give me away.
ari kungoma we nuko bitameze neza none nejo bikagenda umura umura we yesu ari kungoma agoma Nana
bacuwe iwori rimasonzi siti yawe imani zirinda amerika we oyoyo iwori rimasonzi siti la imani zirinda bayumbe bose we iwori rimasonzi siti la imani Amen. Imani ba mugisha cyane.